Mama जो हमको इतना प्यार ni umuntu udukunda cyane कि कभी कभी हम खुद उस प्यार को समझ नहीं पाते। Ndetse ari umuntu udukunda aho benshi माँ वो है tutumva n'impamvu dukunda iyo ariyo। जो हमको एहसास दिलाती है कि हम कितने अच्छे हैं। Mama niwe muntu utuma buri wese mu isi tumenya impamvu turiho n'impamvu turi beza। हमसे अच्छा और कोई है ही नहीं। Ndetse agatuma tumenya ko muri iyi si nta wundi uturuta। इसकी खुशी हम Ibyishimo bya mama biba mu kumwenyura kwacu। का दुख हमारे दुख से। Ndetse agahinda kacu kaba mu gahinda ke। माँ वो है जिसके बिना हम जी नहीं सकते। Niwe muntu wenyine muri iyi si wabaho। माँ, माँ सब कुछ है। Aberaho twebwe, mama ni byose। बस हमारे पास ही नहीं। Ariko twe ntabwo tumufite। लेकिन हमारे पास Gusa ni hahandi और वो भी काफी। dufite papa, kandi nawe ni mwiza kuri twebwe. Ntabwo nkeneye ngo ntekereze ko wagiye bya nyabyo. Iwana Nkeneye kwizera ko muri njye na nandito ka pa. ukiri hafi yanjye, uhari. Kahit hindi na kita nakikita, Nubwo ntakubona ukundi, nandito ka pa rin ang ariko nzi ko uzahora mu mutima wanjye igihe cyose. Nubwo ntakubona ukundi, nandito ka pa rin ang ariko nzi ko uzahora mu mutima wanjye igihe cyose. Nzahora ngendera ku nama wampaye nk'umubyeyi. Strong Nzakomera at maging matapang ndetse nzahora nshikamye, mfite umutima uri hamwe ukomeye, ko. ko nzi ko nimbikora gutyo nk'uko wabinyigishije, ko wabimbwiye, Alam naman mo bizatuma nawe aho uri na mahal wumva urukundo ngukunda. Sinzacika intege, sinzabura gukomera muri njyewe, nzahora nshikamye. Kandi yumve ko mu byo akora atari we kampara. Natanga serivisi mbi, buriya Imana itanga abasimbura beza. Buriya Imana iri perfect. Ijya kuguheza umuntu ugusimbura, ihitamo umuntu kuko ubereye kujya aho wari uri, kandi akanaza akurusha uko wajya kubikora. Rero bose mbakangurira gukunda abakiriya babo, kubaha ibikwiriye bizima, kandi bakabibaha babubaha. Buriya iyo ubasha gukunda, ubasha no kubaha abantu. Nta rukundo havamo agasuzuguro, kandi mu gasuzuguro niho havamo kwiyumva. Iyo wiyumva, urimo urarimbuka. Buriya abantu bose bumva ko ashoboye, ari kizigenza mu byo arimo, ari we cya giti kimwe kigira ishyamba, ntibibaho. Njye rero icyo nakubwiye ni cya mbere ni ugukunda kubana n'abandi, gukorera hamwe bishamikiye kuri Yesu. Tuza muri kino kibuga twazanye ubusa, niyo mpamvu inyungu zacu byose dusangamo ari inyungu. Kuri iyi terrain yacu turiho, iyo duhigiraho muri iyi mihanda, it is either success or experience. Ibintu ni bibiri. Ikitabaye intsinzi kiguha isomo, nta gihombo. Ko twazanye ahangaha zeru, byose ahangaha twahaboneye byaratwigishije. Ibitarabaye ishuri byabaye inyungu. Guhomba sinyambibara nanjye. Uhombye iki? Wari Washoye wazi. iki? Yani mpamvu nyabona abajama bivuna gusa, abajama yivuna guhita ibyuma, atangiye guhangana, atangiye gushaka gushotorana n'iki, kwirukansa. Nyuma y'ibi ngibi byose tuma twesanga twirukankamo, hari irimbi. Ariko ko wa mugani uba warinjiye nta muntu n'umwe ukuzi. Winjiye ahangaha uzanye ubusa, abantu Guhera barakumenya. ku mufollower wa mbere wagufollowinze. Abantu baragukunda, barakwishimira, bakwereka urukundo rwabo. Ugiye kujya kwanduranya, utangira ngo ngiye, ngo ndenze uyu nguyu, ngo ngiye, ngo nimagaze ibi n'ibi. Inshuti yanjye, iyo uri nka CHIK warembye, usanga mwapfaga ubusa. Nibwo umenya ko nta muntu Mwapfaga ubusa, mwari muhanganye, wari uhanganye n'ikintu iki. Aha hantu duca tugenda ni ahantu hihuta. Nk'uko ukuntu tujya tuvuga nkatwe ngo mwibuke ejo bundi muri 2019, aho ngaho uvuga leta ejo bundi ni imyaka 10 ibura 3 ngo yuzure. Bivuze ngo ni kera. Umwana wavutse icyo gihe.